Kuvuga urabizi, sinayimuhereza. Ngiye kumuhereza ye. Uramuheza ndi sinakwemera. Ngiye kumuhereza, ndaho nabyumva. Oya ye. Mwana wa Tugori wenda hari nzahase nzahagike kano kantu gateraga ko bambimye rwose, niba ari ukumima ko bambimye. Aho ndihera ko bambaye inzara inanirwa, inzara nayo rwose maze ndi wareba gukenyerera ubwo ni ukuzamura ipantaro rwose. Hano ubuzima nzabugeza he? Ariko igihe byibuze ndyuse ko twazera. Ariko ibi birananiwe, ariko se hano ubundi nindaha ndagike? Ubu nindaha rwose ndagike aya ajya Sendoki yambwiye ngo afite ikiraka cyo kwikura amabuye. Kanjye kwikura amabuye, njye kwikura amabuye ga Sendoki, niba amabuye ga Sendoki yenda hano umugore kagiye mu kiraka aho ntiyazira. Ni kuronka amabuye 10, ngo ni ukuvuga ngo 300 kaginjiye. So umufungo si ibijumba abana bakarya sinagikorera hiri rwose. Sinagikorera. Ariko inzara irangije, njye kureba madamu reka afite ko kurya. Abasi kandi bako barira kosha. Tindabyo. Mwariye. Aya ni umukecuru. Bari kurira deja nyoka arihe yatetse ndo mwariye bana sono ndabaye ikimana yanjye cyangwa yabasiga ibiryo byanjye murabica kandi amaze kwiga uduhukuri. Niba ari inzara iri kubigisha ubusambo murabimbwira neza. Niko nyirabinimba. Urukuza se urukuza umeze gutyo, hano hari ibyo bihari wagira ngo hari icyo na kimwe icyo uzanye. Ko wabyutse ufite isuka ngo ugiye mu kiraka, ntabwo wakoze ikiraka we. Mfite isuka si mfite isuka, uri kubana n'umwana wanjye ndari kumuhereza amazi, none inzara yenda kutwica, ntabwo ubonye utwana turyamye hanze. None si barabana ko bambwiye ngo watetse? Natetse se hari ibyo ko byari mwanza bihari? musigaye muteka mu Ese hari kanyuma. ibyo byari bihari byari wahashye? Ndanagakendu. Ndakese ko wazanye. Ndanagavuga iki ko muwazanye? Aho uri kubona ko umwana wanjye ndari kumuhereza amazi. Mana yanjye rwose koko iyi nzara wa mana we navuga iki? Wavukiye iki se, wavukiye iki wanjye ndo hariyo ibiryo? Hari ibyo se iwacu banyanze bakamba kari akantu katera, none se nase nzabigenza ute tuzakagurishe? Umva ngo ubwire rero, kwa nyoko bafite ibintu byinshi, genda ujye kwa nyoko ubatere baraguha no ku biryo. Ibyo se mama rero arakarishye. Arakarishye se we? Kandi aranyangaga afite n'igigabo hariya nacyo ni igisinzi urabizi. Bari bakubwira iki se, iyo ukabatera ntibaguha? Abambyeyi se bameze nk'ibikinira bagize ngo abyeke igihe bameze gute? Genda wowe ubatere baraguhereza kuri ibyo biryo, maze ndekere bari abana barye, uri kubona ko inzara itabishe. Niba batari abana ko baratugwaho. Nyine turaba, genda ubagwanye nibanga winjire no mu nzu. Ku gato. Ku gato da. Kangende bambe di bambe mwaba Iriwe. Mwaba muraho. Mwaba. Karame karame. Muraho. Yewe turaho. Akoze umuntu ugomangira ku rugi ninde? Ibintu byo witwaza ni bike mwana. Mama ni njyewe. Umva. Ni njyewe. Ni kumbwira ngo umwana arashonje. Umugore yashonje rwose. Ni imirambo ijyamye mu mbuga. Nanjye mvuye mu kiraka kutura kujya twaburara. None mama wamba kubiri. Cyangwa ukamba uturyo ko nzahingira. Ko tujye tuzahingira siko naguhaye urugo ngira ngo nawe umucire ingiro. Ubwo gucya Ubagahe, ukoraga iki? Ese mama, Impamvu wambaye utatuma urugo, wambaye urugo wigeze nyubakira? Sindi mu nzu y'ikode iri aho ngaho. Ejo baraza banyishyuze rwose, ndakwinginze mama, rwose wambakubite. Nanga umwana w'ikigwari, nanga umwana w'injyajya. Gemba ku biryo- Ubwo ntabyo naguha, nimana ibirebe sinabiguha. Umva, umva sha, nimana ibirebe sinabiguha. Mama, warambyaye. Kama Warambyaye. umwuko narakubyaye, ariko wa mwana urananiye, wabaye Gemba ku biryo. w'injyajya. Bakubiryo njya aho nabi. Ndaguha Bakubiryo. ubwo wazana ikindabyo no guhereza, ndagapfa ndabyaye. Ibyo wangorera byose, mwana wanjye, nubwo wagwa, ibyo nibyo birakureba. Uri ikigwara cy'injyajya. Mvire mu nzu, mvire mu nzu, narakwiyamye, narakwiyamye mwana wanjye. Oye ye ye, mwana wanjye, ubwo si ibyo ukora ni ibiki? Ibyo ushaka kugeraho ni ibiki? Wanjyajya we, wanjyamirizi we, w'igisambo, uri igisambo, uri injyajya, genda. Oya, rero nagushobora da, uri injyajya, njyana yiruka we. Oya, genda. Eh, nyirashiri we, uyu mwana ko ndi kubona yajyanye aha ngaha, w'imvura yacu bimeze gute? Yego, igiceri cyaranyuraye, kandi Uyu mwana si wa mwana wanjye, si wa mwana wanjye yaraye hepfo, twahaye umwana hepfo, akaba aje hano. Uyu mwana wanjye, uyu mwana wanjye rwose, uyu mwana wanjye ntabwo asanzwe yigisha ko mbibona. Buriya rero yongeye guhamagara umuryango uriya mwana wanjye bakamuteranya. Guhamagara ikintu kuri cyabaye ikigwari, nashobora. Oya, cyangwa ikigwari, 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 nashobora. Kananiye. Kubera ko iyo waje mu rugo rwanjye ndumbwire, ariko kandi noneho ukagera mu rugo ukavugisha nyoko, nyoko uzi ko ari umunyamahane, nyoko ndagwa kwifuriza amahoro. Kubera ko utaje nkumva nisheho, byagenze gute? Rwose papa, ora rwose mu rugo byanjanze. Urabona na ka kantu mwambaye nako ndi gakeya, ni akaburebure. Rwose abana bacuze imirambo, ngeze mu rugo mbe njonje, twanaburaye. Umugore abyukiye mu kiraka kageze, bamwirukanye. Ndarebe, ndavuga ati abana barangwaho, reka nze njye mu rugo gusura mama ku biryo. Ngeze mu rugo, mama kuko kubwira ngo mbe ku buryo, musabye ku buryo, ahise ndimbagura, angira gutya. Rwose ntiwareba, dore dore rwose byanje n'igisebe. Ibyo birumvikana. Rero reka nze nsubireyo, dusubireyo, ahasigaye njye kubaza nyoko. Byo ngo nawe ndabyumva neza, njye kubaza nyoko niba turakongera, kandi ahasigaye tugakongere. Ntabwo wabana bari abana, inzara yenda kubica n'ukuntu mbazi rwose. Wowe subirayo mama, mama ngendo nagaruka iwawe, subirayo. Kagende mubaze, kagende mubaze, twicaye, twicaye neza, hasigaye mubaze twicaye. Yewe, yewe nyirasheri we. Ye, karame, karame, karame. None wa mwana mugejeje mu muryango? Ye. Ubwo bandegeka ko uwo mwana twamuhaye ahantu harumbye. None ngwino twicara hano tumanze tubiganireho, tumenye ukuntu turamuhereza. None rero ngeze mu muryango, umukuru w'umuryango wacu arambwiye ngo weho umwana yagusobanuriye uramugwanya. None kuba wamugwanyije rero, ahubwo ngewe icyo badutegetse, banze kuduca ibihano, ndakukubwira, banze kuduca ibihano. Ahubwo icyo badutegetse, baratubwiye ngo twamuhaye ahantu harumbye h'inyarumba, none afite abana babiri, gakuru na gato, gakuru na gato. None tugiye kongera kumuhereza akandi karima kazamubeshaho mu bihe bizaza, mu bihe bizaza. Noneho ko wifuza, uri umukuru w'urugo, aho hantu ho turamuhereza ubibona ni hehe? Tujya inama. Turamuhereza hari inyuma ya Irambuga, hari inyuma ya Irambuga niho heraga ubwo hariya. Naho ubundi njyewe ndi kubona hariya munsi y'urugo, hariya munsi y'urugo niho heraga, niho turamuhereza. Ntibishoboka, nanjye sinamuhereza kuko naramuhaye, ndanakongera kumuhereza, byararangiye. None ko twamubyaye turamugenza gute? Oya, ntibishoboka. Umwana w'ikijyajya kimeze kuriya ni ukujya guca ibye akagaburira abana be, ngendo nakongera kumuhereza. Urongera uranyibukije n'ingoni wamukubise mu ruhekenyero. Umva. Mu ruhekenyero kandi Ntabwo ukubita akaryama hariya hasi. Urongera uranyibukije. Ngomba kumukubita, Yewe rero reka muhereza. ndamwereke. Dore Nge ngiye bishoboka. gufata metero ngende muhereza, ahasigaye ngende. Oya, ntibishoboka ye. Ntibishoboka. Oya, Oya. Urugo ni urwanjye, urugo ni urwanjye. Ushobora umvira mu nzu. Sinayishoboka. Mvira- Nyabuneka. Fata ibyawe. Genda. Fata ibyawe. Sinakwemerera, genda. Fata ibyawe. Oya, sindakwemerera. Oya. Oya, ibyo sinabivuga, urabizi, sinabimuhereza. Ngiye kumuhereza ye. Uramuheza, Ngiye kumuhereza, ndaho nabyumva. Oya ye. Mwana wa- Ndi. Nzakubona.